Izi nkweto zanjye cyangwa ntunjyanira comeka rwose mwa sana ntibishoboka, n'inkweto zanjye bitaraba nabi zigarure. Mpereza yewe niyambare, sinshaka gukomeza Ndekurira kujya inkweto. aho abandi bari n'ibirenge. Yewe njye mu bantu Ntasa no n'ibirenge bisa. Ukikora ugashaka Mpereza. kwambara comeka zanjye n'uburimiro. Mpereza. Sinari maze gukaraba mu maso. Uba Ariko. wanoze ni mpano. Sinari maze gukaraba mu maso. Mu maso se niho wambara inkweto? Mpereza. Ah. Noneho nkaraba ibirenge urazimpa. Rekera inkweto. Nkaraba ibirenge Nziguhera iki? urazimpa. Se nziguhera iki? Izi nkweto ni izanjye, ntabwo ari izawe. Ariko baza bajye wajya ushyira mu gaciro. Ni izanjye, naraziguriye. Amambere inama yantaye y'ubukwe ngo nta nkweto ngira. Nugira ngo ugire rwose njye no kuvumba bongere bantaramireho. Ariko se ubundi uraba ujya kuvumbavumba ibiki, ko bakubwiye ko Musanimanza atararura inzoga? Wategereje. Agenda nicare ntegereze kugeza igihe baruriye. Tekereza. Mwe mu mbetezi zishyushye. Aho ntunyumvira? Si ishyano rwose, ariko ningende nabonye umugabo pe pe pe, uyu ni umugabo rwose. Uyu ni umugabo. Mbega utegereza inzoga ni iyawe se? Kuvumba se si umuco mwiza Kwicariza wahozeho? mu rugo rw'umuntu ngo ugeze ko Na yarura. kera baravumbaga, ntaho bitabaye. Yewe, uri uwo kuvumba gusa, nta kindi. Ni ibyo cyakora ibyo urabisha, ntawe ubura byose. Nta nkweto zanjye rero nguha, genderaho. Ngende nambaye ibirenge koko? Nako ntambaye inkweto bazu. Genda, genda, ntabwo. Uzi ko abantu basigaye barampimbye cya rurenge? Baramaze. Kino giti cyanatera icyaka rero. Sabe kirakanyagwa. Ese ubundi warekeraho? Izo ntizihagije cyarukwe, rekeraho. Kugira ngo cyari kinsizemo imvune, Verediya. Ahubwo si iyo utanyura hano ugira ngo nari kubona icyo ntekesha? Harya ngo wari uvuye kwa nde, cyarukwe? Yewe, nari mvuye kwa Musanimanzi. Nari nzi ko barura vuba, ariko nsanze ngo bazarura ejo. Nategereje ndambiwe, ndikubura ndataha, ubu amaguru naye. Ubwo se koko wari utegereje ko barura, cyarukwe? Nuko utazi ukuntu imbetezi zishyushye ziryoha, uzabaze baza ubagira nibo bizi. Have, ntukansetse cyarukwe. Ahubwo nyibwirira ibyo numvise mwashwaniye n'umugore wawe byerekeranye n'amasambu, n'ibite byabyo. Ahora ni iki ko njye maze kubona ko abantu batanywa inzoga zihagije batagira ibitekerezo rwose biboneye? Ibyo ariko ni wowe ubibona gusa, hari undi wabibona nkawe, cyarukwe? Hi, njye mba mfite ibitekerezo bihamye. Kuko unywa inzoga zihagije se? Cyane. Mbese ko ndeba utashye umwenyura, bigenze bite, cyarukwe? Yewe, kuva navuka ubu ni ubwa kabiri nishimye. Ngo ni ubwa kabiri? Rwose. Byagenze bite se? Nishimye bwa mbere rwanzanamo amasogisi, none ubu ikintu kinshimishije ni uko nabashije kubona urukweto rwanjye. Maze nari ngize ngo ni n'ikindi kintu gikomeye gifite akamaro. Urukweto rwanjye rwo rworoshye? Uzi ko nsuzugura abazubage? Ruri heza ko utaruza nyine? Nyine umuntu warutoraguye hanyatse ubona amaso, kandi ntabwo nari mfite. Undi se wari warutaye hehe? Umva, ibyo sinigeze mbimubaza rwose, yabaye nk'ubinkoza mba ngiye mu bicu. Nta kintu rwose nashakaga kumenya, ahubwo nshakira ubona amaso yanyatse njye kuruzana. Niba umena amaso kise kandi? Yansabye amafaranga ya do 500. Ngo iki? Magana angahe? Arava he? Ni ugukubita inzu ibipfunsi rero, nta kundi. Uramenye arava he? Ese izo ni nyamukaranze bazuba? Inyama se baziguze iki, ko ari imegeri nishahara kuri wa mugina uri munsi y'urugo? Nari ntangiye kuzana amazi mu kanwa ngira ngo Yegerayo ahubwo. ni akaboga. Yashyirirayo. Nari nzi ko ari akaroti rwose. Sha, uzi ukuntu numva ngakumbuye? Ntabara bazubagira we, ntabara! Ni iki se kandi, bigenze Ntabara bite? rwose, inzuki zindiho. Ye baba we, inzira injira mu nzu. Izi ziturutse hese kandi? Injira mu nzu zitakurya wakanyagwa, injira mu nzu dukinge. Yego. Nkuriramo n'urubori we, nkuramo rwose, baza ubagira rwose, nkuriramo. Rure nguru. Hi, rure nguru. Yawe ni rwo koko, dore nguru nduvanyemo. Ubundi se zigusanze hehe? Dore zije ngeze aho ku irembo. Hi, rwose sinzi aho ziturutse. Hi, nkumije rwose, numva zindi ku mutwe. Zaguhumbitseho? Ye baba we! Yewe we! Buriya rero Zari zinyishe. iyo utazihunga ugahagarara, ntacyo zari kugutwara. Ngo umuntu aguma hamwe. Byihorere. Ahubwo menya ikintu gitumye zigendaho. Ni iki? Nyamavuta waraye unsize. Amavuta we yabeshyera. None se ubundi ntaratangira gukaraba Banditse ngo n'ibisiga. nisige ko zitigeze zindya? Nawe ntujya ubura ibyo Zari zinyishe. witwaza, abandi bose ntibisiga se? Yewe, ubanza zagiye. Nshakira amazi mu gikombe nkwereke. Yo kunywa se? Oya, nayo gukaraba. Yego komana. Zari zinyishe. Bagira warushye, ariko ibintu byawe ugira yawe ni ukuri, ukarabira mu gikombe se? Ndayazana ku gikarayi. Ubundi se urashaka kujya hehe? Ngiye kunyura kuri wa muntu umfitiye urukweto, maze ari umubundi njye mu nama ku murenge. Ibyo ukora byose utazemera kuntangira isambu, amenye. Ariko se sinakubwiye ko ari inyungu zacu? Mbo reka ze ndebe rwa rukweto rundi, njye gushaka rugenzi rwarwo. Ahubwo wabonye urukweto rwawe rwose, ntawe uzagukira. Ese ko ndeba rudahari, bazubagira, urukweto rwanjye ruri hehe? Urukweto rwawe se nzi aho ruri? Ko rwari rumanitse ahangaha ku musumari, rugiye he? Ariko nanjye Ninde ubura haraga umuntu? Haraga umuntu se? Ntabwo rirema. Haragwa nde? Haragwa nde? Ntabwo rirema. Haragwa nde? Uti haragwa umuntu cyarukwe, ninde uhagwa? Azize urukweto? Ntabwo nshobora kubyemera, ntabwo nabyemera. Urwo rukweto. Nari ngize Imana ngiye kubona urwo nari nataye rwose, none n'urwari hano rurabuze. Ni akazi Ntabwo kawe. rirema rwose, ntabwo rirema, urabubibona. Njyewe ngura Nzizi urukweto ruriya rwanjye. runyaga rw'urukweto yewe ariko. Urukweto se ntabwo naruguze amafaranga ko ntabwo mbyemera.